Mwahikaze kuri iyi video. Nje kukwereka uko wagenda muri Kigali bikoroheye ukamenya imihanda yose ukajyitemberamo n'amaguru ukajyugenda ushaka n'amaguru nta muntu ugenda ubaza usibye telefone yawe. Twese twarabibonye ko iyo uri kugenda nko muri Kigali utaza aho ugiye niho abatubuzi bahera bagufatirana ugashiduka nk'ibyo warufite byose bamaze kubikwambura. Ariko ndagira nkubwire ko icyo cyoroshye. Telefone yawe ifite ubushobozi bwo kukwereka aho ugiye, ifite ubushobozi bwo kwereka hari ama restaurant, ifite ubushobozi bwo kwereka hari ama hotel, ibiciro by'ama hotel ku ijoro rimwe ku buryo ushobora kumenya ngo ngiye kujya kuri hotel kandi bishyuza yangaya ni nayo iri hafi yanjye. Reka nkwereke. Icyo usabwa nta kindi ni ukuba ufite application yitwa Google Map muri telefone yawe. Uramutse utayifite ushobora kujya muri Play Store nk'ibisanzwe nk'uko usanzwe wesitara ama application asanzwe ukayi downloadinga. Kanze mbikwereke. Handi ni muri Play Store uraza ugasachinga Google Map. Dore ni iyi ngiyi. Aha. Iyo umaze kuyesitara rero uraza ukayifungura. Yes. Ni ukuvuga Google Maps nk'uko maze kubikubwira ifite ubushobozi bwo kwereka ibintu byinshi. Urugero, urabona nk'aya ni amaresitora, aya ni amahoteli, aya ni amashop. Sibyo? Ibi byose ushobora kubibona ukanjeho gusa igahita kwereka ijyanishije naho uhagaze. Wenda tuvuge ukanze ku maresitora. Urabona ariya yose ni amaresitora. Ukoresheje intoki zawe ebyiri ufatamo ugasa nk'aho kuri urugendo utandukanye intoki ukazuminga ku buryo ushobora kugenda umenya neza ngo ese iyi iri kuwuhe muhanda. Sibyo? Noneho mbere na mbere ikintu uba ugomba kumenya ni ukumenya ngo ubundi wowe uri hehe. Iyo ukanze kuri aka kantu gahita kakujyana ku merekezo uriho. Kanka kande urebe. Urabona ko hariya gaselectinze kari akadomo k'ubururu niho njyewe mpagaze. Ikindi kintu ugomba kumenya, akana ko iyo uramutse ugakanzeho gahita kaguhindurira uburyo wabonaga map kakakujyana ahantu ushobora guhitamo ubundi buryo ushobora kubona mu map. Tuvuge nkanze hano kuri satellite, map yanjye irahita igaragara nk'aho ari ubutaka buhinzeho ibintu burimo n'amazu bisanzwe ku buryo nshobora kugenda mu makaritsiye nkajya ndeba nkavandi hano hari ikintu kimeze gutya kugira ngo urabibona ko imihanda igaragara neza. Noneho rero ndagira ngo nkwereke uburyo ushobora kwifashisha iyi telefone yawe ukoresheje iyi Google Map ukamenya ahantu ugiye kandi ukagenda utayobaguritse. Uraza ukajya hano muri search ukandikamo, ubundi reka dufate urugero, mvuye Kabuga ngiye ku Gisozi. Iyo umaze kubyandikamo ukanda search. Urabona ko ishushanyije umuhanda.
shushanyije umuhanda uva Kabuga ukagenda ukagera Gisozi. Sibyo? Noneho suku kwereka umuhanda gusa ahubwo ikwereka n'amasaha uri buhagende. Ariko hano hejuru ushobora guhitamo uburyo uri bugendemo. Urabona nk'aha hari bisi, hano hari moto, hano hari imodoka isanzwe, hano hakaba umunyamaguru. Nuvuga ngo iyo uhisemo inzira irahinduka ndetse n'igihe uri buhagende kikahinduka kandi kwereke. Uhisemo gukoresha moto barakwereka ko ari 49. Ese umuhanda ni uwuhe? Urabona ko imaze kunshushanyiriza umuhanda ndi bunyuremo. Noneho rero iyo imaze kukwereka umuhanda ukoreke, uhita uza ugakanda hano kuri preview. Iyo ukanze kuri preview ihita itangira kugendana nawe uko ugenda. Urabona ko ihita ihera ahandi uhagaze ikatangira kukwereka uburyo ugenda, aho ukata ikahakwereka nimba uri kureba hariya hejuru irimo iragenda ikwereka irimo iragenda ikwereka intera ihari kugira ngo ukate ikorosi. Ukakomeza ukajya ugenda uyikurikiye. Haba harimo n'amajwi ku buryo ugenda uyumva ikubwira ati kati iburyo, kati ibumoso, kata gutya. Ubu rero nibwo buryo ushobora kwifashisha muri ino minsi ukagendera kuri telefone yawe ukamenya ahantu ukeneye serivisi yawe, hoteli, shop runaka, restora, ibitaro, ukamenya n'igihe ushobora gukoresha ugera aho hantu hose ugiye. Niba ukunze iyi video kora subscribe, like, share na comment. Turabakunda. Ciao ciao.